Ikaze kuri Rwanda Driving TV, aka kanya tuba tuje gukosora ibibazo n'ibisubizo 20 biba byakozwe mu kizamini cya provisoire. Tubikosora neza ku buryo ubasha gusobanukirwa neza, tukubwira impamvu ari igisubizo cy'ukuri. Ibi rero impamvu tubikosora umunsi ku munsi, ibibazo bigenda bigaruka, nta kibazo uzasanga ari gishya mu kizamini cyawe cya provisoire. Niba uri mushya wabanza ugakora subscribe kugira tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Nkushishikariza ko wareba iyi video ukagera ku musozo kugira ibashe kugira icyo ikumarira. Tudatinze rero reka dutangire n'ikibazo cyacu cya mbere. Ibinyabiziga bifite ubugari bifite ibipimo bikurikira bigomba kugira amatara ndangaburumbarare: A. Metero 2 na santimetero 10, B. Metero 2 na santimetero 50, C. Metero 3, D. Metero 2. Itara ndangaburumbarare bivuga itara ry'ikinyabiziga ryerekana ubugari bwacyo ahagana imbere cyangwa inyuma. None bari batubajije ati ese ni ibihe binyabiziga bifite ubugari bufite ibipimo bigomba kugira amatara ndangaburumbarare? A. Metero 2 na santimetero 10, B. Metero 2 na santimetero 50, C. Metero 3, D. Metero 2. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi ni A. Metero 2 na santimetero 10. Twihute n'ikibazo gikurikiyeho kiragira kiti: iyo banyuze iruhande rw'inkomyi, abanyamaguru bagomba gukikira banyuze mu muhanda. Abayobozi bagomba gusiga umwanya ufite ubugari bwa metero 1 nibura hagati yabo nayo. Iyo ibyo bidashobora kubahirizwa kandi umunyamaguru akaba anyura hafi y'iyo nkomyi, umuyobozi agomba gukikira afite umuvuduko utarengeje ibipimo bikurikira: A. Kilometero 10 mu isaha, B. Kilometero 20 mu isaha, C. Kilometero 30 mu isaha, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha mu bisubizo bari batanze bari buhitemo D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mu busanzwe umuvuduko ntabwo uba ugomba kurenga kilometero 5 mu isaha. Utugarurarumuri turi mu mbavu z'ikinyabiziga tugomba kugira ibara rikurikira: A. Umweru, B. Umuhondo, C. Umutuku, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wahita wibaza ati ese akagarurarumuri ni kantu ki? Akagarurarumuri bivuga akantu karabagirana gasubiza imirasire y'urumuri ku kintu kiyohereje. None bari batubajije ati ese utugarurarumuri turi mu mbavu z'ikinyabiziga tugomba kugira irihe bara? A. Umweru, B. Umuhondo, C. Umutuku, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Tugomba kugira ibara ry'umuhondo. Twihuta n'ikibazo cya kane kiragira kiti: ni ikihe cyapa cyerekana ko nta kinyabiziga gifite moteri cyemerewe kuhanyura? Nk'uko twabibonye rero, ibyapa bibuza bimeze nk'ingasire cyangwa uruziga ruzengurutswe n'ibara ritukura. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni B, ni icyapa B. Icyapa A gisobanuye ko ntibyemewe guhagarara umwanya munini n'umwanya muto. Naho C ikatubwira ko ari iherezo ry'ibibuzwa mu karere ku binyabiziga bigenda. Icyapa D gisobanuye ko bibujijwe kunyuranaho. Nizere ko warangije kwandika igisubizo cy'ukuri. Aha igisubizo cy'ukuri ni B. Dukomeza n'ikibazo cya gatanu kiragira kiti: uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifite imitambiko 3 ni: A. Toni 20, B. Toni 16, C. Toni 12, D. Toni 10. Ahangaha igisubizo cy'ukuri ni C. Toni 12. Twihute n'ikibazo gikurikiyeho kiragira kiti: itara ndanganyuma rigomba gushyirwa aha hakurikira: A. Ahegereye inguni y'iburyo bw'ikinyabiziga. B. Ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga. C. Inyuma kandi y'impera y'ibumoso bw'ikinyabiziga. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Abatazi amatara ndanganyuma y'ikinyabiziga ni amatara akiranga kandi akagaragaza ubugari bwacyo burebewe inyuma. None bari batubajije ati ese amatara ndanganyuma agomba gushyirwa he aha hakurikira? A. Ahegereye inguni y'iburyo bw'ikinyabiziga. B. Ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga. C. Inyuma kandi y'impera y'ibumoso bw'ikinyabiziga. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo cy'ukuri ni B. Ahegereye inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga. Ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi ko A. Icyago kidasobanuye ukundi. B. Imiterere y'icyago gitunguranye. C. Ko hari icyago. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ibyapa biburira twabonye ko bikozwe mu shusho ya mpande eshatu izengurutswe n'ibara ritukura ifite n'ibirango by'umukara. Noneho bari kutubaza ati ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi ko A. Icyago kidasobanuye ukundi. B. Imiterere y'icyago gitunguranye. C. Ko hari icyago. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi ko hari icyago. Igisubizo cy'ukuri ni C. Buri modoka cyangwa buri romoroki ikuruwe n'iyo modoka bishobora kugira itara rituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cy'uwitegura kumunyuraho. Iryo tara rifite amabara akurikira: A. Umweru. B. Umuhondo. C. Icyatsi kibisi. D. Umutuku. Iryo tara rero rigomba gusa n'icyatsi kibisi. Aha igisubizo cy'ukuri ni C. Twihute n'ikibazo gikurikiyeho kiragira kiti: guhagarara akanya gato no guhagarara akanya kanini bibujijwe cyane cyane aha hakurikira: A. Ku mihanda y'icyerekezo kimwe hose. B. Mu ruhande ruteganye n'urw'ikindi kinyabiziga gihagazemo akanya gato cyangwa kanini. C. Ku mihanda ibisikanirwamo iyo ubugari bw'umwanya w'ibinyabiziga ugomba gutuma bibisikana butagifite metero 12. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni B. Mu ruhande ruteganye n'urw'ikindi kinyabiziga gihagazemo akanya gato cyangwa kanini. Umuyobozi w'ikinyabiziga akurikiye ibinyabiziga bibiri yifuza kubinyuraho. Ni iki yashingiraho mbere yo kubinyuraho? A. Ugomba kuzinyuraho zombi. B. Si byiza ko yazinyuraho atabasha kureba neza imbere. C. Ibyapa by'aho ageze ntibimwemerera kunyuranaho. D. Imbere hari inzira y'abanyamaguru. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni B. Si byiza ko yazinyuraho atabasha kureba neza imbere. Mbere yo kunyuranaho uba ugomba kumenya neza yuko ureba imbere. Amatara maremare y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba nijoro igihe ijuru rikeye kumurika mu ntera ya metero 100 nibura imbere y'ikinyabiziga, ariko ku binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu za santimetero kibe 125. Iyo ntera igira ibipimo bikurikira: A. Metero 200. B. Metero 100. C. Metero 85. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ni A. Metero 200 cyangwa ni B. Metero 100, C. Metero 85, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha mu bisubizo bari batanze igisubizo cy'ukuri ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha mu busanzwe igisubizo cy'ukuri, iyo ntera iba igomba kungana na metero 75. Dukomeza n'ikibazo gikurikiyeho kiragira kiti: mpagaze ku murongo wo guhagarara umwanya muto. A. Nshobora gukata ibumoso cyangwa iburyo? B. Nshobora gukata iburyo? C. Nshobora gukata ibumoso? D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ari nk'umuyobozi wabyitwaramo ute? Nk'uko ubibona rero, hano dufite icyapa cya stop cyo guhagarara umwanya muto niyo nta kinyabiziga waba ubona. Tukagira n'ikindi cyapa cy'inyongera kibuza gukatira iburyo. Aha ngaha rero nk'umuyobozi igisubizo cy'ukuri ni C. Nshobora gukata ibumoso, kuko iki cyapa kiri kumbuza gukatira iburyo, tukagira n'icyapa cya stop cyo guhagarara umwanya muto niyo nta kinyabiziga waba ubona. Igisubizo cy'ukuri ni C. Nshobora gukata ibumoso. Ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira itara ry'ubururu rimyatsa riboneka ku mpande zose. A. Ibinyabiziga bifite ubugari burenza 2 na 10 cm. B. Ibinyabiziga bya polisi y'igihugu. C. Ibinyabiziga ndakumirwa. D. Ibisubizo byose ni byo. Aha ngaha igisubizo cy'ukuri rero ni C. Ibinyabiziga ndakumirwa. Twihute n'ikibazo gikurikiyeho kiragira kiti: imizigo yikorewe n'amagare, velomoteri, amapikipiki, ibinyamitende by'ibiziga bitatu n'iby'ibiziga bine bifite cyangwa bidafite moteri inyuma ntibishobora kurenza ibipimo bikurikira: A. 20 cm, B. 30 cm, C. 50 cm, D. 60 cm. Nizere ko amaze kwandika igisubizo cy'ukuri. Aha ngaha igisubizo cy'ukuri ni C. 50 cm. Ahatari mu nsisiro, ibyapa bibura n'ibyapa byo gutambuka mbere bigomba gushyirwa mu ntera ikurikira ahantu habyerekana. A. 100 m kugeza kuri 150 m. B. 150 m kugeza kuri 200 m. C. 50 m kugeza kuri 100 m. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha rero igisubizo cy'ukuri ni B. 150 m kugeza kuri 200 m. Ibyapa bibura n'ibyapa byo gutambuka mbere bigomba gushyirwa mu ntera ya 150 m kugeza kuri 200 m y'ahantu habyerekana. Reka twihute ku kibazo gikurikiyeho kiragira kiti: amahoni y'ibinyabiziga bigendeshwa na moteri agomba kohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza kandi ridacengera amatwi, ariko ibinyabiziga bikurikira bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibyavuzwe haruguru. A. Ibinyabiziga ndakumirwa. B. Ibinyabiziga bikora ku mihanda. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Ibinyabiziga bifite ubugari burenza 2 na 10 cm. Aha ngaha rero igisubizo cy'ukuri ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Reka twihute n'ikibazo gikurikiyeho kiragira kiti: icyapa kivuga ko hatanyurwa mu byerekezo byombi kirangwa n'ubuso bw'ibara rikurikira: A. Umukara. B. Umweru. C. Ubururu. D. Umutuku. Igisubizo cy'ukuri rero ni B. Umweru. Icyapa kivuga ko hatanyurwa mu byerekezo byombi kirangwa n'ubuso bw'ibara ry'umweru. Igisubizo cy'ukuri ni B. Amatara ndangaburumbarare agomba kubonwa nijoro igihe ijuru rikeye n'umuyobozi w'ikinyabiziga kiri mu ntera ya A. Metero 50 nibura. B. Metero 200 nibura. C. Metero 150. D. Metero 100. Amatara ndangaburumbarare bivuga itara ry'ikinyabiziga ryerekana ubugari bwacyo ahagana imbere cyangwa inyuma. Nonaha bari kutubaza ati se amatara ndangaburumbarare agomba kubonwa nijoro igihe ijuru rikeye n'umuyobozi w'ikinyabiziga kiri mu ntera ingana iki? Ese ni A. Metero 50 nibura. B. Metero 200. C. Metero 150. D. Metero 100. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni B. Metero 200 nibura. Reka twihute n'ikibazo kibanziriza icya nyuma kiragira kiti: ibimenyetso by'agateganyo bigizwe n'imitemeri y'ibara risa n'icunga rihishije bishobora gusimbura ibi bikurikira: A. Imirongo yera irombereje idacagaguye gusa. B. Imirongo yera irombereje idacagaguye n'icagaguye. C. Imirongo icagaguye n'idacagaguye ibangikanye. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni B. Imirongo yera irombereje idacagaguye n'icagaguye. Twihute n'ikibazo cya nyuma kiragira kiti: buri modoka yagenewe gutwara abantu ariko umubare wabo ntarengwa ukaba munsi ya 6. Umuyobozi abariwemo igomba kugira imikandara yo kwirinda ibyago igenewe aba bakurikira: A. Umuyobozi. B. Umugenzi wicaye ku ntebe y'imbere. C. Ishobora no kugira imikandara ku zindi ntebe z'inyuma. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Ahangaha rero igisubizo cy'ukuri ni D. Ibisubizo byose ni ukuri.